TV tugiye kubabwira uko mwakwirinda iki cyorezo cya coronavirus mukaraba intoki neza n'amazi meza n'isabune tukubahiriza ingamba za leta tukambara agapfukamunwa neza tukirinda ingendo zitandukanye ahantu hose kugira ngo abanyeshuri bose tubone uko tujya ku ishuri kandi n'ababyeyi bacu babone uko bajya ku kazi kugira ngo turwanye iki cyorezo rero ngiye kubereka uko bambara agapfukamunwa mu kanya gato dore rero uko bambara agapfukamunwa nguko ushyira utu tulasitike ku matwi ugakanda hano zuru ukakambara kuva ku zuru ukageza mu kana ku kana mukanya nari maze kubera kuko bambara agapfukamunwa ubu noneho mvuye mu nzu bantumye kuri botike ngo ngire icyo nzanayo ari imiti ndafungura njya kuri botike kugura imiti mvuyeyo mfata ahantu hatizewe ko hari icyorezo cya coronavirus murabona ko fashe ahantu hatizewe ko hari icyorezo cya corona ubu ngubu mu biganza byanjye ubu sinzi ko harimo virusi cyangwa se itarimo ubu rero ngiye ku rugi ndakomanga mukuru wanjye murabona ko afunguriye singize icyo mukoraho simusuhuje simwegereye duhanyemo metero ubu ngubu ngiye kugira icyo nkora hano kuko mvuye kuri botike ntazi ko ntizeye ko ibiganza byanjye birimo iyi virusi murabona ko ibiganza byanjye bisa neza ariko sinizeye ko harimo virusi murabibona ubu rero ndabanza ndebe nimba isabune ifunguye maze mbone ndabona ifunguye ndarebye nimba n'amazi arimo kandi anasa neza nditoheje kugira ngo isabune imfate mbuguse isabune mu biganza byanjye fashindi kugira ngo isabune irete maze umwanda wose umveho kuko sinizeye ko mfite iki cyorezo cya corona virus ubu rero fashe amazi makeya kugira ngo isabune irete cyane nkarabye hagati y'intoki ndakubye mu ntoki cyane murabibona namwe ko ndi gukaraba n'isabune nyinshi kugira ngo umwanda wose uve mu ntoki zanjye fashe ayandi mazi makeya kugira ngo isabune irusheho kureta cyane kugira ngo ibiganza byanjye
ngere mu rugo bisuku ngere mu nzu bisukuye. Urabibona rero ugomba gukora buhoro kugira ngo udapfubye inkweto udapfubye intoki zawe. Ntugomba kujya hasi y'amasegonda 40 ugakora mu nzaro ukareba nimba nta myanda ibitse icyo cyorezo cya coronavirus. Ugakuba mu ntoki ku buryo imyanda yose iva mu kiganza cyawe. Ugashyiraho amazi kugira ngo ya sabune yabitse wa mwanda uvanye mu ntoki nayiveho, hanyuma usigare intoki zawe zisukuye, hanyuma ubone kujya mu nzu ariko wakarabye neza kuko ntuzi nimba iki cyorezo kikuriho. Ndashishikariza